Burusiya ibyifashe mu gute imiryango mpuzamahanga nka haseri ibyifashe mite amakiriziya no kuvuga abemera imana ari abagatolika abaprotestanti abayisilamu ndetse n'andi madini wenda ya gakondo iyo abyifashe mu gute abanyazambiya se bo bo mu rwego ruciriritse bo bakibona bat ni nyuma yako karirimbo ngiye kumva Iki kibazo cy'ihohoterwa ry'impunzi z'abanyarwanda bo muri Zambia ni ikibazo kiri mu rwego rw'uburenganzira bw'ikiremwamuntu ukomeje guhutazwa. Leta y'u Rwanda yakomeje kandi n'ubikomeje kwirengagiza yuko kuva mu myaka ya za 50 kugeza magingo aya ikibazo cy'impunzi cyabaye ingutu kandi akaba ari cyo gishobora kuba ari nyirabayazana w'intambara n'imyiryane byaranze amateka yacu y'u Rwanda. Amareta nayo agenda acumbikira impunzi hirya no hino ntabishyiramo imbaraga zihagije ndetse n'imiryango mpuzamahanga usanga kenshi na kenshi yihisha inyuma ya politike yo gushyigikira ufite imbaraga hanyuma ikiremwamuntu kigahutazwa kikabuzwa uburenganzira bwacyo. Ni muri urwo rwego twateguye ibiganiro bitandukanye byerekeranye n'izi mpunzi zo muri Zambia kugira ngo zitugezeho akababaro kazo zigeze ku mahanga icyo zifuza zidufashe kugira ngo twumve tugire umutima wo kumva yuko iyo ndababaye natwe twagombye kubabara kandi yuko twagombye guhagurikira icyarimwe tukarwanya akarengane aho kari kose. Ibyo ariko ntibyashoboka igihe twituramiye tukavuga ngo ntibindeba hari ababishinzwe. Ubishinzwe ninde? Ni wowe nanjye, ni twese kugira ngo dusangire ibyiza by'igihugu nta kurobanurwa kandi nta kwishyira hejuru y'abandi kuko musangiye ugupfa no gukira. Muri iki kiganiro turumva ubuhamya bw'umwari ugiye kutwibwira, hanyuma mu kiganiro cya kabiri nacyo tuze kukibagezaho mukurikirane uko impunzi ubwazo zo muri Zambia zibona icyo kibazo n'uburyo zumva cyakemurwa. Reka rero dutangire duha ijambo uyu mwari atwibwire. Ivete, turavugana uri muri Zambia, ushobora kubanza ukibwira abatwumva ukatubwira uwo uri we n'icyo ukoraho muri Zambia n'uburyo wahageze kugira ngo tuvuge muri rusange icyo kibazo cyerekeranye n'abanyarwanda bari muri Zambia uko giteye. Okay, murakoze kubwira interview. Njye ubundi amazina yanjye ni Ivete Mutarutwa. Nkaba ndi umwe mu mpunzi z'Abanyarwanda. Naje muri Zambia mu mwaka w'2005 mvuye mu Rwanda. Ubu ngubu nkaba ndi umunyeshuri muri Université ya Zambia. Ya ndumva ari ibyo. Muri Université ya Zambia umaze imyaka ingahe uri umunyeshuri wiga ibiki? Ndi mu mwaka wa nyuma ari wo mwaka wa kane. Aba niga ibijyanye na environmental education hamwe na geography. Mhm. Ni ukuvuga uri kwiga muri université, ni ukuvuga yuko wageze muri Zambia rero ukiri mutoya utarashoboye kwiga za université zo mu Rwanda, nicyo bishatse kuvuga? Nibyo rwose, navuye mu Rwanda ndumva nari mfite imyaka 14 byabaye ngombwa ko niga secondary school hano muri Zambia, nuko mbasha gukomeza muri université.
None se Ivete ko wize secondaire ni ukuvuga amashuri yisumbuye aho muri Zambia ikirimi cyaho ntikigorana kugira ngo babemere kuba mwakwiga amashuri ya kaminuza nkayo ikirimi cyaho urakivuga neza mu by'ukuri abazambiya ni abantu batajya bita cyane niba ushoboye kuvuga ururimi cyane cyane ko nkanjye nabashije kwiga secondaire ya hano muri Zambia nkandika ibizamini nk'abandi banyamahanga nkabitsinda nkakomeza kujya muri université mu by'ukuri bampa na chance yo kwiga muri université ntabwo bitaye kuko ndi umunyamahanga cyangwa ntabwo kuza hano muri université bita ngo uri umunyamahanga upfa kuba ufite amanota abikwemerera amanota bikwemerera ariko icyo nakubajije ngira ngo unsubize ubwire n'abatwumva ese ururimi rwaho ngaho rw'ikizambiya uraruvuga neza washoboye kurwigura rumenya nk'uko hano hari indimi urebye 72 ubwo rero ebyiri nyinshi zikoreshwa cyane nshobora kuzivuga wongeyeho n'ururimi rw'icyongereza izi ebyiri watubwira izo arizo hari ikinyanja hari n'ikibemba Ikinyanja n'ikibemba ubwo nituza aho ngaho uzadusemurira cyangwa se n'abandi iyo baje bagusangaho urabasemurira reka noneho tujye ku kibazo nyamukuru yego reka tujye ku kibazo nyamukuru rero ikibazo ubungubu cyasohotse mu binyamakuru bitandukanye yari binyamakuru mpuzamahanga cyane cyane ni ikivuga yuko abanyarwanda babaho muri Zambia bibasiwe ni ukuvuga turagira ngo tubwire ukuntu icyo kibazo cyavutse ariko mbere yuko utubwira ukuntu cyavutse n'abagifitemo navuga uruhare ukuntu bakijera ukuntu bagifata ndagira ngo utubwire ukuntu wakiriwe ukigeraho muri Zambia muri Zambia uko hageze ufite imyaka 14 hafi 15 wakiriwe ute n'abazambiya ubwabo hanyuma n'abanyarwanda wahasanze wakiriwe ute Rwanda cyane uvuga uti ndi umunyarwanda ukabwira umuzambiya ati ngiye nturutse mu Rwanda ikintu cya mbere akubaza ni ukukubaza ngo uri umuhutu uri umututsi ubwo iyo umubwiye ko uri umuhutu ahita bitewe n'ibintu bagenda bumva hari ibibazo akubaza so nimwe mwisha abantu ibintu nk'ibyo ashaka mbese kumenya ibyabaye ibyo rero iyo umaze kubimusobanurira birangiriraho mukabana ni abantu bagira umutima ukunda bakira abantu rwose ku ruhande rw'abazambiya ntacyo nabanenga banyakiriye neza rwose cyane kuko ari nabo bagiye bamfasha mu kwiga izi ndimi njya nk'uwo muri secondaire sinari nzi kuvuga ururimi na rumwe yewe n'icyongereza sinashoboraga kukivuga gusa abazambiya nyine bakakwihanganisha bakanagufasha kwiga urwo rurimi mu by'ukuri ku ruhande rw'abazambiya banyakiriye neza ku ruhande rero rw'abanyarwanda murabona abantu bahunga cyane cyane muri iyi minsi ishize bimaze kuba ikibazo hari abantu koko bava mu Rwanda bahunze nk'uko nanjye naje mpunze hakaba n'abandi baza baje muri diaspora mu by'ukuri murumva ko abo bantu baratandukanye ikintu cya mbere rero kikubaho iyo ugeze muri komunote ya hano abantu barakwishisha kuko baba batazi koko niba uhunze cyangwa se niba uje muri diaspora ukaba wabagirira nabi mu by'ukuri rero bifata igihe kugira ngo abantu bemere koko niba uje uhunze cyangwa uje muri diaspora kuko cyane cyane usanga abantu baza muri diaspora bagenda bakibaruza nk'impunzi kandi koko atari impunzi ugasanga nk'umuntu aragiye yibaruje nk'umukongomani ariko ari umunyarwanda uje muri diaspora mu by'ukuri rero ugasanga kugira ngo bapfe komunote y'abanyarwanda iri hano muri Zambia ipfe kukwakira uvuye mu Rwanda ni ibintu bitabasha koroha ariko uko iminsi igenda iza babonye n'uburyo ubayeho babonye ko uri umuntu nkabo kuko abenshi abo ndi kuvuga nyine baza baje muri diaspora usanga nta kazi bafite ntabwo ari nkatwe tuze tugashaka kwinjira muri ayo mashopu bo usanga ari abantu baza icyambere bakamumaza ahenze bakamubura muri karitsiye nziza noneho akazi bakora nako kwirwa bazunguruka mu makaritsiye ngo bari gusura abantu ibintu nk'ibyo ariko impunzi ije koko ihunze iti ishaka icyo gukora kuko nta yindi mibereho ibigomba kubona ni ukuvuga abo bantu uvuga babaje muri diaspora ni abantu bize gutembera cyangwa baba boherejwe na leta kuza gukora akazi wenda ko
ko gusansibiriza reka tuvuge impunzi z'abanyarwanda ngo zisubire iwazo iyo diaspora iteye ite abo bantu baza muri diaspora akenshi baboherejwe na leta y'u Rwanda ugasanga batangiye gukangurira abantu nko gusubira mu Rwanda cyane cyane sometimes hari n'igihe babasha kwinjira muri leta bagatangira kugenda bavuga ibindi bintu bitari ibintu bigirira akamaro abanyarwanda naguha nk'urugero nk'iki kintu cy'amapasiporo nibo bagenda bagishishikariza leta kutagomba ku integrating abanyarwanda muri community ya Zambia badafite amapasiporo ako kose ni kamwe mutuzi bakora. Reka rero noneho tujye ku kibazo nyamukuru, ese ku tubwiye ko hari ibyiciro bibiri by'abanyarwanda babaho muri Zambia, abahunze ni ukuvuga impunzi nyazo za politike, hanyuma noneho hakaba nabo ba diaspora. Muri diaspora tukaba twumva uko mwumva diaspora ari ikibazo cy'abantu b'abakozi ba guverinoma ya Kigali baza gushakisha imibereho no gukora akazi ko gushishikariza abanyarwanda gusubira iwabo. Wowe nkawe ko wahunze uri muto, uri umwana imyaka 14 ni imyaka mike cyane, wahunze iki kutige icyo gihe wari utarajya muri politike kugira ngo ufate icyemezo nk'icyo gikomeye wabaye impunzi ya politike bite? Njya guhunga nk'uko nabivuze, nari nkiri umwana, nari mfite imyaka 14. Byumvikana ko rero umwana w'imyaka 14 atakwifatira icyemezo cyo kuvuga ngo ngiye kuva muri iki gihugu ngiye mu kindi. Bisobanura ko rero kuba narahunze bishingiye ku babyeyi banjye. Ababyeyi bawe nababwira uburyo twahunze. Oya, reka wenda tuzabigaruka mu kindi kiganiro, kuko iki kiganiro kigamije kugira ngo abantu bamenye ubuzima abanyarwanda babaho muri Zambia. Ubwo twumvishe yuko wahunze kubera yuko ari uri kumwe n'umuryango wawe, papa na mama niba bari bakiriho cyangwa umwe muri abo ngabo. Reka noneho tujye ku kibazo nyamukuru. Ugeze rero muri Zambia, umaje kutubwira yuko rwose abazambia ari abantu beza babakiriye neza, utubwira ndetse n'uburyo abanyarwanda barimo ibyiciro bibiri, hanyuma reka tujye kuri icyo kibazo nyamukuru. Icyo kibazo nyamukuru uko ubu ngubu havugwa cyane yuko abanyarwanda muri Zambia bibasiwe, nkawe uri umunyeshuri wabonye ibintu n'ibindi mu buto bwawe n'uburacyakurikirana gusesengura, iyo usesenguye icyo kibazo cy'abanyarwanda cyavutse gite, kije gute, kuki tucyumvise ubu ngubu, wowe nkawe wahageze ukiri mutoya ukibona gute, cyavutse gute, gishamikiye kuki? Reka ntangire wenda ukuntu iki kuko ari cyo cyabashije kwatractinga isi yose, reka bari cyo mbasha gushumangira. Murabona ku cyumweru gishize perezida nibwo yabashije kuvuga, mbese mu minsi yashize hari hamaze nko mu byumweru bitatu bishize hari hari ubwicanyi, ubwo abantu b'abagabo bicwaga bagakurwamo imitima ndetse bakabatwara n'ibitsina. Ubwo bwicanyi rero bwarakomeje bubaho nko muri icyo gihe cy'ibyumweru bitatu, bwibasiye uduce tumwe na tumwe mu mujyi. Ubwo rero ku icyumweru gishize sande, perezida nibwo yatanze statement kuri televiziyo avuga ati iki abantu bari inyuma y'ubu bwicanyi bari gukurikiranwa, hari n'abari babashije bafashwe, ari gusobanura ko nyine abo bafashwe bagomba gukurikiranwa kandi bagahanwa batitaye ku mirimo bakora, batitaye ku kintu mbese na kimwe, bagomba guhanwa nk'uko amategeko abisaba. Ubwo rero ku wa mbere bwarakeye ku wa mbere, ntabwo mu by'ukuri tuzi ukuntu ahantu byaturutse n'ukuntu byatangiye, gusa nkanjye nari ndi ku ishuri umugenzi wanjye ni wa telefoni aravuga ati turasenyewe. Bari kuvuga ko twebwe ari twe turi inyuma y'ubu bwicanyi. Ubwo rero byabaye ngombwa ko nanjye nkurikirana nkumva neza ukuntu ibintu bimeze mu by'ukuri. Yego, reka dusubire inyuma gatoya utubwire neza, muri abo bantu uko wakurikiye amateleviziyo yaho, ibinyamakuru, cyangwa se uvuga n'ikirimi cyaho iyo bagenzi bawe babivuga kuri icyo kibazo cy'abantu bagiye bicwa bakavanwamo ibitsina, imitima,
muri abo bagiye bafatwa bakoze ayo mahano harimo abanyarwanda bigeze bafatwa cyangwa nicyo gitangaje kuko umunsi perezida yavugaga ko hari bamwe muri bo bafashwe nta munyarwanda n'umwe wari urimo no kugeza kuri uyu munota abantu bose bamaze gufatwa nyuma ya investigation nta munyarwanda urimo none rero ndumva ikibazo kuki kije gutyo kandi wumva nta munyarwanda n'umwe wafatiwe mu cyuho hanyuma noneho kikibasira umuryango nyarwanda no kuvuga abari aho ngaho impunzi cyane cyane ziri aho ngaho muri Zambia kuki mubona rimwe gwe kibasiye cyane mu by'ukuri ni nta mpamvu dukomeza kumva ko hari umuntu wabubiri inyuma abazambi ukuntu tubazi ni abantu badashobora gupfa kwifatira icyemezo nk'iki bakavuga ati tugiye kwirukana aba bantu noneho cyane cyane ko no muri abo bafashwe nta munyarwanda n'umwe wari urimo kandi urebye n'ukuntu byatangiye bari abantu ntabwo ari ukuvuga ngo umuntu wese wari wagira abazambiya baramusahuye yari gurupe y'abantu b'abasoresore ubona ko bashobore kube bateguwe ntabwo ari abantu bavugaga ngo umuturanyi wawe araje aragusahura niyo mpamvu natwe kugera kuri uyu munota tutarumva neza ahantu ibyo bintu byaturutse abasore basahuraga ni abantu b'ibisoresore baboneka ko bari batumwe cyangwa hari informasiyo yindi iruta iyo tuzi baba bahawe information iruta yindi yo bahawe ukubona se icyo kibazo ubona muri rusange kuvuze uti hari umuntu ushobora kuba wenda ukishye inyuma uwo muntu uko wumva bivugwa hirya no hino bikavugwa n'abanyagihugu kavukire bikavugwa n'impunzi bikavugwa n'abandi batandukanye utekereza wumva bavuga bahuganuga nde mu by'ukuri ntabwo abantu bari bashiri ku bwoba ngo batomore kuko nta gihamya babifiteho ariko urebye ibintu bimaze iminsi bibaho hari abantu b'inzu abantu nyine ba bantu nahoze nkubwira baje mu gihugu baje mu kazi ugasanga nk'abantu bari kubisurisha ku mashopu bagashaka kuvuga ikirimi cy'ikizambiya ariko kuko batakizi kikabananira noneho bakava muri icyo kirimi bakajya mu cyongereza icyongereza cy'umuntu uvuye mu Rwanda cyangwa Uganda nacyo uhita ucyumva tukaba dukeka ko byanze bikunze abantu babiri inyuma ishobora kubirira ari leta ya Kigali cyane ko hari na bamwe muri abo bantu nyine nababwiye baza bakidekarara nk'impunzi z'abakongomani kandi koko kandi bavuye mu gihugu bari muri diaspora ugasanga nk'ahantu wenda nyuza abwiye nk'abantu aterega ubu bwicanyi muri kumva ati buri gukorwa n'abahutu bavuye mu abahutu bavuye mu Rwanda muri 1994 ni ukuvuga ngo niba umuntu w'umunyarwanda ashobora gutinyuka akavuga icyo kintu gutyo ntabwo byamubuza kugenda ngo abwire abazambiya ati murabizi aba bantu ni bo bari kubicira abantu uvuze ikintu mu Rwanda gisa nk'aho ubu kitakibaho uvuga ngo abahutu ubwo ngubwo ushatse kuvuga yuko aribo bashinja ubwo bwicanyi ariko mu Rwanda nta kibazo cy'amoko ubu bakivuga bati baravuga ngo ni abanyarwanda bose nta muhutu nta mutwa nta mututsi ndagira ngo nkawe mu by'ukuri ukubaho ngaho ubu ngubu ikibazo cy'abanyarwanda muri rusange cy'ubuhunzi ni ikibazo kitakireba ubwoko gusa nubwo wenda mu minsi yashize ikibazo cyarebaga ubwoko bw'abahutu gusa byihariye ariko n'ubu ngubu biragaragara yuko ikibazo cy'ubuhunzi kireba n'abatutsi ndetse n'abatwa nubwo batavugwa iyo urebye aho umuntu uza muri Zambia impunzi zirimo ibyo bice byose abatwa abahutu abatutsi bose bakibona kimwe bakavuga bati abo bantu bo muri diaspora baje kutugambanira cyangwa n'abo bantu bicamo ibice mu by'ukuri nk'uko ubivuze na hano impunzi muri iki gihe ntizireba ngo uri umuhutu uri umutwa cyangwa se uri umututsi ariko akenshi usanga nk'abatutsi bahungiye hano aribo babashwa kwiyambazwa na diaspora cyane cyane iyo bageze hano nubwo harimo n'abahutu nabo muri iki gihe basigaye biyambazwa na diaspora ugasanga bakoze ibintu bitari byiza kuri kominote y'abanyarwanda bari hano
Mu by'ukuri rero ubwoko ntabwo bukiri ikibazo cyane cyane ariko nk'uko mu Rwanda babivuga, ariko hano ni ikintu bakita burya mu Rwanda bagerageza kwirengagiza ukuri bakavuga ngo amoko ntayabaho, tuvetse turi Abanyarwanda. Ariko iyo ubaye mu bihugu bifite demokarasi nka Zambia, ni ukuvuga ngo hano niba umuntu afite ubwoko runaka ntatinya kubivuga. Na hano rero ni ugusanga tutakiriwe, twe ntabwo twari twamumvina kuri iyo level yo kuvuga ngo twese turi Abanyarwanda. Abanyarwanda yego, ariko dufite ubwoko. Ngiye ni ukuvuga niba ndi umuhutu ngomba no kwipresenta ahantu ngiye nkavuga ati ngiye nitwa Yvette Mutaru tw'umuhutu. Ariko iyo murimo kugenda muhura n'abandi, hari abandi urundi rubyiruko wenda rw'abatutsi n'abahutu wenda bashobora kuba nabo bigaho ngaho, mwakirana neza, murishishanya? Ubona iyo ugerageje kubisesengura imibanire yanyu, ubona ndavuga b'impunzi, mwakirana neza cyangwa murishishanya? Kirana neza, gusa iyo hari ikintu tugukekaho ntabwo tureba ngo uri umuhutu cyangwa uri umututsi. Niba tuzi ko hari ibintu uri gukora byihishe wihishe inyuma, waba uri umuhutu cyangwa uri umututsi, tugomba kugukurikirana koko tukamenya ibyo urimo. Kuko muri iki gihe abantu bose barahindutse, ari umuhutu agambanira umuhutu mugenzi we, ari n'umututsi akagambanira mugenzi w'umututsi. Mu by'ukuri amoko siyo tukireba cyane, ahubwo tureba umuntu ushaka kugirira nabi kominote. Icyo kintu ni ikintu gikomeye, muzakomereza aho ngaho, kuko ikintu dushyize imbere, abantu bashyize imbere, ni ukugira ngo abantu bose babane mu moko yabo nta kwishishanya, kandi nta kugira ipfunwe ryo kwitwa kuri umuhutu cyangwa umututsi cyangwa umutwa cyangwa umututsi. Reka noneho turebe, ese muri icyo kibazo cy'Abanyarwanda leta ubona ibyifashemo gute? Amakiliziya, ni ukuvuga abanyamadini bo babyifashemo bate? Imiryango mpuzamahanga ibyifashemo ite? Reka duhere kuri leta ubona ibyifashemo gute kuri icyo kibazo cy'ihohoterwa ry'Abanyarwanda, ariko tukivuga mu by'ukuri leta hano twayishimira cyane, dukurikije n'uburyo yitwaye muri iki kintu. Ibi byose bimaze kuba ntako batagize ngo bohereze polisi, abasirikare, mbese inzego zose zishinzwe umutekano kugira ngo bahagarike iki kibazo cyari gikomeje. Mu by'ukuri leta nta kuntu itagize ngo idufashe, kandi na n'ubu iracyashaka kumenya abantu bari inyuma ya buriya bwicanyi, buriya busahuzi bwose. Murabona yuko leta yitaye kuri icyo kibazo cyane. Ese mu byerekeranye n'amadini, kundi iyo havutse ikibazo nk'icyo ngicyo, cyane cyane ibyo twari tumenyereye yuko abantu iyo bafite ubwoba bahungira mu makiriza nk'uko byagaragaye mu Rwanda nubwo bitatanze umusaruro, nk'aho ngaho muri Zambia izo mpunzi zifite ubwoba, abanyarwanda bafite ubwoba, bagiye bahungira mu makiriziya, bahungiye muri leta, bahungiye mu mashuri, bahungiye hehe? Uko wabibonye iki kibazo kimaze kuba, abantu bahungiye ahantu hatandukanye nk'uko kare nabikubwiye, nati hano ubundi hari abanyarwanda batandukanye, hari impunzi, hari nabo baza muri diaspora. Nk'abo baza muri diaspora bamwe bagiye kuri ambasade, ambasade y'u Rwanda, abandi bahungira mu makiliziya. Ariko abenshi mu bahungiye mu makiliziya, abenshi muri bo ni ba bandi n'ubundi bava mu Rwanda badahunze mu by'ukuri, baje mu zindi gahunda zabo, ku buryo na hasheri yagerageje gukurikirana ngo irebe koko muri abo bantu abafite dokima zibemerera ubuhungiro babe bajyanwa mu makambi wiki bakoze. Bamwe ndumva baratangiye kubajyana ni kuwa gatanu, abandi ndumva bazabajyana ejo. Noneho hakaba nkatwe twari tuzi ko turi impunzi, ntabwo wajya guhungira hariya kuri ambasade. Ahantu ha mbere twatekereje ni ukuguhungira muri HCR no kujya muri leta kuri Home Affairs, aho ibibazo byacu bikemurirwa.
nuko byagenze nuko abantu bagiye bahunga iki kibazo kimaze ku n'imisigiti nayo urebye ibibafashamo ku kuba yaha abo banyarwanda bafite ikibazo ikabaho aho babikinze ibikora kimwe n'andi makiriziya urebye zambia ntabwo ikira abayisilamu benshi cyane b'abanyagihugu yego abanyamahanga cyane cyane abo muri ibi bihugu byo muri arab niba usanga ari abayisilamu kuko kubona abazambia b'abayisilamu ni bake ariko bashoboka ku buryo utari kumenya naho ushobora gusanga urusengero rwabo mu by'ukuri rero abantu birukiye mu macheche nka kiliziya angilikani n'andi makristiyani checheza reka tuvuge muri rusange yuko muri icyo kibazo gikomeye cy'ihohoterwa ry'abanyarwanda aho bagenda babona ubuhungiro aho babona aho bashobora kuba bikinze kugira ngo bamenye uko ikibazo giteye ari mu byerekeranye n'amadini nubwo na leta nayo bibafashamo ku kugira ngo nibura badahungabana hanyuma tubwire muri rusange ese imiryango mpuzamahanga watubwigeze kutubwira HCR yo ibyifashemo gute mu by'ukuri HCR irakomeza gukangurira gushishikariza leta ya Zambia gufata umwanzuro ku bijyanye n'impunzi z'abanyarwanda kuko urebye muri rusange nizo zahuye n'ibibazo bagerageje gukorana hamwe na leta cyane cyane nk'icyo navuze cyo kubasha gutandukanya impunzi n'iyihe ese umuntu turafasha nka HCR n'uwuhe kuko iyo baza gufasha umunyamahanga wese n'utari impunzi byashoboraga kuba ikindi kibazo mu by'ukuri n'iyo miryango yaragerageje gufasha muri iki kibazo ese iyo miryango kuyibona iyo miryango ubona icyo kibazo icyitayeho ibasha gutandukanya abo bantu ba diaspora no kuvuga abantu bakorera guverinoma ya Kigali mukeka yuko bashobora kuba aribo bari inyuma y'iki kibazo ubona ibatandukanya cyangwa ifasha bose muri rusange ubona wenda iyo miryango itaba icyitso cy'abo bantu mukeka ko bakorera guverinoma wa Kigali njyewe ndakubwira uko mbibona nk'umuntu w'umunyeshuri ushobora kwananiza situation mu by'ukuri HCR ya hano isa nk'aho ikorana na leta ya Kigali kuko ubu ngubu njyewe cyakoze mfite amahirwe ndacyafite status y'ubuhungiro ariko nk'abo bantu bagenzi bacu b'abanyarwanda babuze stati bihereye kuri biriya bya secession clause usanga nta kintu na kimwe bashobora kumarira iyo mpunzi bakuyeho status kandi mu by'ukuri aribo bagakwiye gufata intambwe ya mbere bareba n'uburyo babafasha kugira ngo leta nayo igire icyo ikora ariko ugasanga ntacyo bitayeho kuri bo ni nk'aho nta business bafitanye n'umunyarwanda cyane cyane abo baruzinze status hari ikintu uvuze icyo cyo kuvanaho ubuhungiro ku banyarwanda kigeze kuvugwa wenda nticyasesenguye bihagije hanyuma ukavuga yuko abo bantu aribo cyane cyane HCR ititaho muri rusange yurebye leta ya Zambia abo bantu yaba ikibafata nk'impunzi cyangwa irabashushubikana cyangwa igira gutyo ikavuga uti icyo kibazo nubwo cyabaho cyo kuvuga ngo abo bantu bakurweho ubuhunzi baracyafite ikibazo ntago dushobora kubashushubikana ngo basubire mu Rwanda leta ya Zambia yo ubona ikitwayemo gute nkuko nabivuze Zambia think ni igihugu kimwe muri Afurika navuga kigerageza gukurikiza amategeko na demokarasi nkabo baravuga ati niba umuntu yaraje ahungiye muri iki gihugu hari uburyo butatu bwonyine dushobora gufasha icya mbere ni ukuvuga ngo dushobora gufasha impunzi gusubira gutaha iwabo tutayifosinze iya kabiri bakavuga ati dushobora kubatuza mu gihugu cyacu noneho iriya opushoni ya nyuma yo kuvuga ati bashobora kubakira kubaha nka za resettlementi bakabajyana muri ibi bihugu bindi bishobora kubafasha noneho rero wareba ugasanga HCR yananiwe ubwayo kuvuga iti aba bantu
tubatse hasere yahise iba ku buhungiro ni ukuvuga ngo hano muri Zambia nta burenganzira bafite na hasere bwayo nta burenganzira ifite bwo gufata umuntu ngo imushyire mu mugozi ngo imubwire ngo taha ku ngufu ibyo ntibishoboka ntaho bihuriye n'amasezerano ya UN ibyo rero bigashyira nko mu kagozi leta ya Zambia ikabura uburyo ifata icyemezo kandi na hasere ubwayo ubona itari kugerageza gufasha ndumva ikibazo aho ngaho kuri iyo ngingo abanyarwanda nibo bakomeza kuhababarira cyane cyane abo ngabo bavanyweho stati y'ubuhungiro ariko nk'uko wabitubwiye bashobora kwirwanaho bagakora ubwo leta ya Zambia bashushubikana wenda na gahenge reka tugarike noneho kubyerekeranya n'imibereho y'abanyarwanda muri rusange aho muri Zambia n'abazambiya ubwabo ese abanyarwanda barashyingirana n'abazambiya ba usanga rwose abantu bashyikirana neza muri abazambiya n'abanyarwanda urebye hari abantu bamaze imyaka hafi 20 muri iki gihugu ni ukuvuga ngo niba umwana yaravukiye hano uyu munsi akaba afite imyaka 20 biragoye kugira ngo arebe mugenzi we w'umuzambiya amwiyumvemo ko ari umuntu uri strange cyangwa ari umuntu badafite aho bahuriye mu by'ukuri rero usanga imibanire y'abazambiya n'iy'abanyarwanda uretse wenda ururimi kenshi usanga nk'abantu bakuze bazi n'abanubwo bamara imyaka 10 bikaba bikimunanira kuvuga neza ururimi ariko abazambiya ni abantu bagerageza kutwumva ibyo ntibitume imibanire yacu nabo ihungabana mu by'ukuri rero imibanire barashyingirana baraturana ibyo rero nkeka yuko nubwo ntawe nafatira icyemezo nkeka yuko bizafasha nabo ngabo batse ubuhungiro bakaba bashobora kuba bagira nk'uburyo babaho ngaho ubwo ikibazo cyo gucuruza cyo kibabangamiye cyane wenda nk'abantu ubwo turizera bagiye bashyingirana n'abazambiya bo ntago batezwa hejuru nibura bo bafite agahenge bakiriwe mu mategeko yuko ari abazambiya aho rero niho dukomeza kugira ikibazo usanga umuntu yarakingiwe ku muzambiya ariko bakaba badashobora kwemera ko aba umunyagihugu yarashyingiwe mu buryo bwemewe n'amategeko cyane rwose hari umutante wanjye yarongowe n'umuzambiya noneho iki kintu cyo kuvana abantu gukura abantu bo stati wenyine yumvaga kitamureba noneho ajya kubaza ukuntu ashobora kujya ku ruhande rw'umugabo w'umuzambiya baramubwira ati iri tegeko rishobora gukora byonyine ku muzambiya warongoye umunyamahanga noti muntu baramubwira ati impunzi igomba kuba impunzi kugeza igihe isubire mu gihugu cyayo cyangwa se hakaba ubundi buryo ariko waba uri impunzi ugashaka umugabo w'umuzambiya cyangwa se umugabo w'impunzi agashaka umugore w'umuzambiya ukomeza kuba impunzi ibyo nabyo ni bimwe mu bibazo na Ubuntu ni ishyire izane ubutabera n'amahoro bimwe
Shaka, imiryango.